Ibihe byiza cyane! Uyu munsi reka twige gusoma ibihekane. Igihekane jwa, igihekane nya, igihekane nywa, igihekane njya, igihekane ngwa. Hanyuma rero ngiye kukubwira ingombajwi zigize ibi bihekane. Ndajya nongera mbisubiremo, hanyuma tunabihuze n'inyajwi. Igihekane jwa kigizwe n'ingombajwi ebyiri arizo j na w. Dushobora gusoma jwi, jwu, jwo, jwa, jwe. Hanyuma igihekane nya kigizwe n'ingombajwi eshatu arizo n ebyiri na y. Dushobora kubonamo ijambo umukinnyi, umukinnyi. Ariko noneho tubihuje n'inyajwi twavuga ni, nyu, nyo, nya, nye. Hanyuma igihekane njya kigizwe n'ingombajwi eshatu arizo n na j na y. Ushobora kuvuga ngo umwana wanjye, njye, umwana wanjye. Uri kumvamo igihekane njya. Njya nabo, njya nabo, njya nabo. Uri kumvamo igihekane njya. Nacyo wagihuza na za nyajwi. Erega ubu wamaze kuba mukuru, nawe wahuza n'inyajwi bigakunda. Ngaho gerageza. Igihekane cya nyuma cyitwa igihekane ngwa. Igihekane ngwa, dore ngiki, kigizwe n'ingombajwi eshatu arizo n na g na w. N na g na w. Rwose iki gihekane ukaba wagihuza n'inyajwi uko twagiye tubihuza: ngwi, ngu, ngo, ngwa, ngwe. Ni byiza cyane rwose, ukomeze ugerageze kandi biroroshye gusoma no kwandika ibi bihekane biroroshye rwose. Urakoze cyane, ibihe byiza.